kuryambere turutse ku mugezi wa Njambwe ugana aho baturuganda rukora sima simerwa no kunzu zituri uru ruganda ni tumwe mu duca bahatuye bavuga ko irivumbu sanga ryakuriye hose kunzu no mu mirima ku buryo usanga zarahinduye ibara bikabagora kuzironga nkuko Cyebukayire Bernadette n'abahati Damascene babivuga ni sima gusa turavuga tukabura aho tuvugira njyewe ntuye munsi aho hantu ivumbi rimanukira ku kizugi hari kinini cy'ubururu ivumbi isimira manuka hejuru y'icyo kizu ikagitumuka nk'umukungugu ikaza uwiguyeho wese imufataho agahinduka umukara akarima k'igikoni usanga imboga ari umukara noneho rero n'ikindi kintu wanitse cyose kigahinduka umukara kubera iyo sima ibiturutse hejuru mu ruganda umese umwenda wanika hanze ku mugozi ugasanga umwenda wuzuyeho isima wahindutse umukara imashini nazo zirasakuza cyane ntidusinzira uretse kubira ivumbi riteza umwanda ngo ritokoza amaso yabo ndetse bakanarihumeka kenshi ku buryo bibateza impungenge ko ryabanduza indwara bakifuza ko uru ruganda rwabimura mu mbago zarwo niba rudashoboye kuri nk'abana batoya ubu bamwe harimo abagiye bajya no mu mihondo kubera kutagira ute kutagizo mboga hari umwanya uba hakazi ivumbi ryinshi ukumva amaso arahiye ukagira ngo ni bitokozi bari gushyiramo ubu harimo n'abantu benshi batakibona ubu turutse hirya iwacu kurya mbere ukaza ureba ino ivumbi rigenda rigutokoza amaso ubu none aho ugiye wahita ubibona ibyo nibimenyetso uba amaso y'abantu yamaze guhuma ugenda wumva ari ibintu by'amabuye biri kugenda byidumba mu maso ari za mboga duhinga ari amazi turebeka mu gihe cy'imvura byose nta kintu bigishobora kutumarira nimba uruganda rutwegereye bagombye kuduha umutekano none ikintu badukorera twe nigwe niba twimure uruganda rwa rusigaye rwisanzwe ko natwe tugira umutekano ubu nta muntu ukirya imboga nta muntu ukirya isombe ubu dufite ibibazo ubundi mwabonye hari abantu baturana n'uruganda rungana kuriya bagwegereye abantu ni ikibazo nge ndabona rukudukuramo tukagenda tukajya gushakisha ahandi twajya twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'uru ruganda rwa sima buteganya gukora kugira ngo aba baturage badakomeza kubangamirwa n'iri vumbi ribatumukiraho ariko ntitwashobora kubona ababishinzwe icyakora umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muganza uru ruganda rwubatsemo Nsabimana Theogene avuga ko hari ibiganiro bigamije gukemura iki kibazo bihuriwemo n'ubuyobozi bw'uruganda n'ubw'akarere ka Rusizi ku buryo mu myanzuro yafashwe harimo no guhindura imifuka n'inzira ziri vumbi zari zarangiritse hari filitire yari yaragize ikibazo yabaye ngombwa ko hari imifuka batumeza kugira ngo basimbuze yari yarangiritse nibura barebe ko byaba bigabanutse unagereranyije uko ryazaga mbere nyuma yo bashyiriho iyo mifuka nibura byaragabanutse ariko hagati aho ngaho hari ibiganiro bikorwa ubuyobozi bw'akarere n'ubuyobozi bw'uruganda kugira ngo barebe nibura koko ko iryo vumbi ryagabanuka neza ryo rikarangiraho niba ibibazo biri tekinike bikaba byakemuka neza kandi n'ikindi ni no kubakangurira ntabwo ari byiza ko bakomeza bagenda batura basatira uruganda ubwo rwagurwaga mu mwaka wa 2015 uru ruganda rwari rwakorewe inzira z'imyotsi n'ivumbi ku buryo bihita bifatwa bikazabyazwamo umusaruro ariko zisa naho zitagikora neza mu gihe uruganda rwari rusanzwe rwari rufite inzira y'ivumbi mu kirere aho wasangaga n'ubundi naryo rihita rikwirakwira mu ngo z'abaturage Didier Ndicunguye Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Rusizi.